muri aka kanya mu izina rya yesu kaze mu kiganiro h'iringa icizazi kampene mugitegurirwa kandi mukakigezwaho n'intumwa mpapuro Paul imana ni ikiganiro mugezwaho umunsi ku munsi wajya udukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye harimo urukuta rwa facebook aposore paul sabe fash fesibuke jizasi kampeni yutube dinamike tivi hari icyo ukeneye kubaza cyangwa se ukeneye ubufasha bw'amasengesho watwandikira kuri watsapu guteranya magana abiri mirongo irindwi tanu na karindwi mirongo itatu umunani mirongo itatu nindwi makumyabiri n'icyenda mirongo itatu na gatanu nimero y'uburundi guteranya magana abiri mirongo itanu na kane magana arindwi mirongo ine na gatatu magana cyenda mirongo ine na kabiri magana arindwi mirongo itanu na karindwi nimero yo muri kenya ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi wa none mu izina rya yesu mbere ko dutangira tuhatangira n'ijambo ryo kwatura dusanga ibyaha cumi na rimwe umurongo wa cumi na gatanu dufatanye kwatura aya magambo ubwami bw'isi bubaye ubwami bw'umwami wacu n'ubwa kirisito we kandi azahora ku ngoma iteka ryose amen Imana amenimana umugisha cyane uyu munsi wa none turakwakiriye tugeze kuri epizode ya cumi na kane kandi uyu ni umunsi wa kabiri w’amasengesho Imana w'amasengeshoimana umugisha rero ubana natwe mu izina rya yesu epizode ya kane epizode ya cumi na kane turakwakiriye mu izina ryesu kiriso reka dusome ibi Yesaya mirongo ine umurongo ni uwa gatatu ni mpumve ijwi ry'urangurura ngo mutunganirize uwiteka inzira mu butayu mugororere imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa mutunganirize imana yacu inzira mu izina rya yesu epizode ya cumi na kane turi mu kwezi kwa dutangiye ukwezi kwa gatatu ukwezi k'umugisha utunganirize uhoraho imana yawe inzira iyi mana ivuga ngo uyitunganirize inzira mu yandi magambo irira kuvuga ngo ndiho ndaza aho uri none iravuze ngo ni mwumve ijwi mutunganirize uwiteka inzira mu butayu amen mutunganirize uwiteka inzira mu butayu iki ni mbere mu butayu mu butayu ni he mu butayu ni ahantu hatari amazi ahantu hatari ubuzima igihe umuntu abamo yumva yatakaje ibyiringiro yicwa n'izuba n'inyota n'inzara n'umuyaga ushyushye yatakaje ibyizigiro ahantu umuntu ari akumva yatakaje ibyizigiro nta mahoro afite icyo gihe umuntu aba afite umutima uhagaze aba akeneye umuntu wamusubizamo ibyiringiro aba akeneye umuntu wamusubizamo imbaraga icyo ni igihe kigoye ku buzima bwa muntu ariko no muri icyo gihe cy'ubutayu no muri icyo gihe cy'ubutayu imana iravuga ngo tunganiriza uwiteka inzira imana ishimwe cyane muri icyo gihe cy'ubutayu ngo tunganiriza uwiteka inzira iza ahuri imana ishimwe kandi uyu muntu ntabwo ari mu butayu gusa ahubwo ari no mu kidaturwa ari no mu buzima ikidaturwa ni igihe umuntu ari mu matongo ikidaturwa ni ahantu h'amatongo ngo ahantu hatari abantu igihe umuntu abagenzi inshuti abantu bose bamuretse igihe umuntu yibona ari wenyine igihe umuntu yibona asigaye wenyine nta muntu n'umwe uko ari kumubwira ngo komera shikama ndi kumwe nawe ndi ku ruhande rwawe uyu muntu aba asa nkaho ari mu kidaturwa rwose aba asa nkaho ari ahantu ha wenyine atakaje ibyizigiro ari mu gihe cy'umwiza mu gihe cy'umwijima atwikiriwe n'umwijima ndetse uyu muntu ari mu gitutu cy'urupfu ariko no muri iki gihe umuntu akirimo imana yamubaye ngo gororera imana yacu inzira gororera imana yacu inzira wowe rero uri mu kidaturwa gororera imana yacu inzira uwo mu butayu tunganiriza imana yacu inzira ohareruya icyo bishatse kuvuga ni iki bishatse kuva mu ijambo rimwe garuka kuri garuka ku kuri garuka ku kuri garuka ku mahame y'imana yacu garuka ku ijambo ryayo komera isubizemo imbaraga ongera wizere imana yawe ongera wizere imana yawe ongera komera garuka ku kuri garuka ku ijambo ry'imana garuka ku mana yawe isubizemo imbaraga ongera wizere kandi imana ishimwe cyane ongera ugaruke kuri kwa kuri wari waramenye ongera ugaruke ku kuri ku imana yawe ongera wizere imana yawe no muri iki gihe uri mu butayu no muri iki gihe uri mu kidaturwa ongera ugaruke ku mana yawe ongera wizere imana yawe ongera ubona imana y'akari nyakuri ongera ubone imana yo karinye imana ishimwe cyane ukkwezi kwa gatatu ongera ubona imana karinye nyembaraga ukwezi kwa gatatu umunsi wa gatatu bisigura umuzuko muri iki gihe ongera uzuke akira imbaraga z'umuzuko kuzima bwawe zuka mu kwizera zuka zuka mu byo kwizera zuka mu byo kwiringira zuka kandi mwiyerekwa ryawe ongera uzuke mu nzozi zawe ongera usuremo imbaraga nshya mu izina rya ryayo ongera ubone ubutsinzi ushore kugendera hejuru y'ibyagukandamije ushore kugendera hejuru y'ibyagutsikamiye iyerekwa ryawe ryarapfuye inzozi zawe zarapfuye ibyiringiro byawe byaraheze ariko ongera usuremo imbaraga nshya ongera usuremo ibyiringiro tunganirize imana inzira imana ishimwe cyane ni ukuvuga ngo rekura umutima wawe ugurura umutima wawe ugura ibyumviro byawe ugura ibitekerezo byawe kugira ngo imana yongere ivugane nawe imana yongere ikugenderere wongere ukorane n'imana wongere ubane n'imana wongere usuremo imbaraga nshya oharayiluja wongere usuremo imbaraga nshya akire imbaraga z'umuzuko muri uku kwezi akira imbaraga z'umuzuko mu byiringiro byawe akira imbaraga z'umuzuko mu nzozi zawe akira imbaraga z'umuzuko ko mu myerekwa ryawe akira imbaraga z'umuzuko suramo imbaraga nshya bya bindi wamaze kubona ko bitagishoboka byashoboka bya bindi wamaze kubona ko bitagikunda byabaho mu izina rya esu ongera rero usuremo imbaraga nshya mu izina rya esu usenga imana uyu munsi wa none utunganirize uwiteka imana inzira wongere usure mu ijambo ry'imana wongere urebe ukuri uri ku ijambo ry'imana wongere wizere imana wongera ubona imana nk'ishora byose wongera ubona imana nk'ishora guca inzira ahatari inzira wongera ubona imana nk'ishora gutembesha imigezi mu bugaragwa imana ishimwe cyane muri ubwo butayu urimo butagira amazi imana yaguha amazi muri icyo kidaturwa urimo imana yagushyiraho inzira ongera rero usuremo ibyiringiro mu buzima bwawe umenye ko imana yawe icinzira icinzira hatari nzira igatembesha imigezi mu Iga bugaragwa imana ikugire neza imana iguhezagire cyane ongera usubiremo ibyizigiro onger usubiremo imbaraga wakira imbaraga z'umuzuko wakira imbaraga zo gutsinda muri uku kwezi kwa gatatu mu izina rya yesu kristo w'i nazareti imana ni gumugisha cyane kandi imana ikugirire neza ushoa gufatanya nanjye aya majambo ukatura ukavuga uti ni ukuri ibyiza n'imbabazi bizanyumaho iminsi yose nyiriho nanjye nzaba mu nzu y'imana ubuzima bwanjye bwose mu izina rya yesu